Hello, karibu muri Easy Delicious. Uyu munsi tugiye gukora isosi ya sosiso. Ngiye kukwereka si sosi nyayo ya indi isukika cyane, ariko ngiye kukwereka uburyo ushobora kwitekera sosiso mbisi ukayiteka zikaryoha. Urabona zino sosiso? Dore ni menu. Iyi sosiso ni mbisi nk'uko uri kuzibona. Izi mbisi nizo ngiye nkunda gukoresha iyo ngiye guteka. Ni menu izi ngizi. Iyi sosiso rero ni mene izi ngizi mbisi. Ikintu cya mbere nkora iyo nziguze, uri bwa kagashashi kaba kariho, ndabanza rero nkakate njyewe ko ngakuraho. Iyo ugakuyeho bwa buryohe bwa sosiso nibwo ubwumva ibirungo byose birimo, ukabasha kubyumva. Sosiso ndi gukora ni iz'ingurube, ariko ushobora gukora iz'inka, ushobora gukoresha ubwoko bw'inyama wifuza. Icy'ingenzi ni ukubona sosiso. Izi mbisi rero zirahari. Izi njyewe mfite naziguze Lagarete, ndumva na Kime bashobora kuba bazigira ahandi, ntahandi ndazigura, ariko ntekereza ko hahari. Ubwo nawe niba uhafite nta kibazo. Noneho urabona iyo uzivanye mu ishashi ziba zimeze n'ubundi nk'uko wagenda ukagura inyama zisaye. Gusa ni uko hano ibi ngibi uri kubona si ibinure, ni uturungo baba bashyizemo, ni udutungurusumu n'ibindi. Njyewe rero nzikeneye nakuyemo kino gishashi kugira ngo ibirungo byazo mbyumve neza nk'uko mbyifuza. Muri make ushaka kuyigabanyamo wakatira hejuru ugasigaza iri mu ishashi, cyangwa se washaka kuyikoresha yose ukayica gutya. Wabibonye. Voila. Ducane umuriro wacu. Uyu muriro ndareka amavuta agashya neza nk'uko mbyifuza, ahiye nyine bisanzwe. Noneho tuhita dushyiramo utu turungo. Aka gapuranshi ndagakunda, kararyoha cyane, ubwo kakatiraho ibintu bitandukanye n'aka kera kamaze nk'imyaka 7. Urumva ko ni sawa cyane, kandi urabona ko kagikomeye, kameze neza. Iyo wagakatiyeho rero kuko karoroshye kugakoresha, birihuta. Noneho duhita dushyiramo n'ibitunguru byose icyarimwe. Niba wabibonye, wabonye ko nashyizemo amavuta make cyane. Ndabizi ko hano harimo ibirungo muri sosiso, ariko ndashaka ngiye kuzirunga uko kwanjye mbyifuza. Niyo mpamvu nashyizemo hano ibitunguru, puwavuro na tungurusumu. Tubihe umwanya bishye neza. Ufite ikimamiro wavanga, ntabwo ari ngombwa gukomeza uzunguza nk'uko ndi kubikora. Nuko ibintu byoheriye ntashaka gukozamo ikimamiro, ariko ibindi bintu byo mu kanya ndaza kugikeneramo. Izi sosiso umva ziraryoha, hano hantu hari guhumura neza. Mana, uri kuzumva ukumva wagira ngo zirahiye, kubera ko baba bashyizemo ibirungo. Iyo ukuyeho ishashi, ibirungo byazo byumvikana neza cyane, zikanaryoha neza cyane kurusha iyo zitetse ziriho ishashi sosiso. Noneho rero tugiye gukora isosi yazo, cyangwa se zitose. Ushobora kuzirisha ubugari, ushobora kuzirisha umuceri, ushobora kuzirisha ibirayi, ibijumba, ibintu byose utekereza ushobora kuzirisha, cyangwa se ukaza no kuvangamo n'umuceri ukabiteka bisanzwe. Uyu munsi ibyo ngiye gukora ni zo zonyine, kugira ngo uzazirishe ikintu cyose ukunda wifuza. Hano rero reka dufate umwanya, uhita ucamo umwanya wo hagati nka gutya, ugafata ya sosiso yawe ukagenda uzimanyagura gutya. Zigaragura ku buryo zishya hose imbere n'inyuma. Dushyiramo ka soya sosi, washyiramo nk'akayiko.
Ya sosi urumva ivamo intungamubiri za soya ariko nanone yahindura cyane cyane ibara ngiye nikoresha sinzi uko uyitekereza intungamubiri zayo ariko njye mba nitekereza ukuntu ngiye guhindura ibara ry'ibyo ntetse voila hano rero iyo bigeze hano ufata inyanya nafashe inyanya ndazisya nka kwa kundi njye nsanzwe zisya wabibonye nuko bihita bimera gutya n'inyanya naziseye ngo zinyorohereze naziteka hano muri sosiso nakomeza nshucuma sosiso zanjye kandi wenda nshaka ko zikomeza zimeze nka gutya iyo ubishatse rero urabona ukomeza kuzigaragura cyane nkanjye nazitandukanyije ku bushake kuko nshaka kuza kuzirisha ibindi ariko ubishatse ukuyikata ibumbye ntago ishwanyuka iyo ukomeje kuyigaragura urugero reba izo ntanyujijemo irihe izo ntagiye nyuzamo ikimamiyo cyane urabona ko igifatanye reka dupfundike umwanya inyanya zirajya gushya na sosiso yacu ihiye neza noneho dushyiremo n'utundi turongo Voilà, uri kubibona ukuntu bisa birimo no guhumura neza kandi nta bindi birungo bindi ndashyiramo cyakora ngiye gushyiramo aka black pepper reka dushyiremo n'aka coriander ariko ibi nuko bifite ntabifite biriya nashyizemo by'ibirungo by'iki gitunguru na tungurusumu birahagije pe kuko utungutu dufite niyo mpamvu ndi kudushyiramo shyiremo na beef masala kuko nubwo inyama turi gukoresha hano ari iy'ingurube ariko beef masala iri buyihumuze neza voila iyo bimeze gutya rero ubundi njyewe mba nahishije ariko nibagiye gushyiramo umunyu kubera ko ntawukunda shiduka nawibagiwe inshuro nyinshi hari igihe rwose nawushyiramo ngibyo rero ushobora gukora isosi imeze gutya urabona ukuntu iryoshye imeze neza kandi ni sosiso mbisi nakoresheje noneho ushobora kugenda nk'ubu ngiye nakoresheje ebyiri kandi urabona ukuntu zingana ushatse kugenda ugura nyinshi uko ubyifuza ariko ufite ubundi buryo uri buzitekemo waziteka wazikata kuriya neza ku buryo ziba zikibumbabumbye waziteka kuriya njye nashakaga ko ziba zimeze gutya kubera ahandi hantu nshaka kuza kuzikoresha ibi rero ni bimwe mu bintu byihuta byoroha kandi bindyohera kurusha za sosiso ubona ugura zikoze izi mba nashyizemo ibyo nshaka ibirungo byose nshaka mu gihe ziriya zikoze hari utunyine tuba tuburamo inyama ndumva nazo zishobora kuba zahiye zahiye twanahishije zino hano ubwo harimo rwa rusenda rwinshi uzi muri sosiso nta rurimo hano voila ubwo ku bantu bakunda akabenzi nabasuhuje cyane kuko izi ngizi ni iz'akabenzi urebe ubundi ukuntu bimeze neza uri kubibona urabona ko bitantwaye umwanya munini kandi icyo gihe uba uriye ibiryo ushaka niba wabuze inyama y'akabenzi wagura sosiso z'akabenzi ubundi bon appétit biraryoshye nashyizemo umunyu mwinshi ariko biraryoshye cyane ubwo wowe ugiye guteka ibindi ibyo ndi bukore bindi ntabwo nshyiramo umunyu mwinshi kugira ngo utambane mwinshi ariko It's delicious. Easy delicious. Bye bye.